Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Turasoma Samweli wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 17, uwo murongo wonyine. Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Karibu. Maze Eli aramusubiza ati: "Genda amahoro, Imana ya Isiraheli iguha ibyo wayisabye." Amen. Subiramo. Maze Eli aramusubiza ati: "Genda amahoro, Imana ya Isiraheli iguha ibyo wayisabye." Amen. Imana ishimwe cyane. Intego y'ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho, tugiye kuvuga ngo uzatabarwa n'amasengesho. Ayo masengesho nayo Imana izakoreramo. Ntabwo tuzatabarwa n'amashuri, ntabwo tuzatabarwa n'imiryango. Amasengesho nayo Imana izakoreramo, cyangwa Imana niyo izakoreramo kuri ayo masengesho. Imana ishimwe. Amina. Ndashaka kuvuga ku mubyeyi Imana yatabaye kuri Ana, afite Penina mukeba we. Ana yasengaga Imana, ariko Penina ntiyasengaga iki? Imana. Ntabwo dukangwa n'abantu bari gutabarwa mbere ngo twumve ko ducitse intege. Ahari uwo mugisha, situzi aho uwo mugisha yawe yawukuye, tuzi ako kazi yaba yakakuye, ariko twebweho dufite Imana, twizere Imana, tuzatabarwa no gusenga. Mwene data Alegisi, tuzatabarwa no gusenga. Ntabwo tuzatabarwa n'amaboko y'abana b'abantu. Amaboko y'abana b'abantu hari aho atagera, ariko amaboko y'Imana aradepasa, akamanuka avuga ngo amen. Amen. Wankurikiye kuri Subizwa TV, uyu Ana yasenze Imana. Uyu mutambyi Eri yabaga ku rusengero akorera Imana. Imana itanga abantu b'umugisha Amina. bafite umwuka wera w'Imana, atari indyarya. Aleluya. Amina. Basenga by'ukuri, bareba by'ukuri, bahanura by'ukuri, babwiriza by'ukuri. Abo bantu nibo bakenewe mu gihe nk'iki, bavuga Imana neza. Vuga ngo amen. Amina. Eri yavuze Imana neza. Ni ukuri. Hari abantu bagira uburyarya, hari abantu bagira amashari. Hari n'abantu bazamuka gato, Imana idufitiye. bazamuka gato bakumva ko bakomeye, bagakomezwa n'amafaranga, bagakomezwa n'amamodoka, bagakomezwa n'amazu bafite, bagakomezwa n'amashuri, ariko ntibubake iki? Imana. Imana idutsindire indyarya. Imana bakayigira iya kabiri, amafaranga bakayagira iya mbere, imodoka bakazigira imbere, bakazishyira imbere. Bakagombye kubanza Imana mbere. Ana yabanje Imana imbere. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Amaze kuyibanza imbere, Imana iramwitegereza mu mutima no gukiranuka kwe. Vuga ngo amen. Amen. Wankurikiye, iragusaba gukiranuka, Imana ukayibanza imbere, pana kumanza imbere amadeni. Njya numva abantu bavuga ngo: "Mana, unyishyurire amadeni." Mbese Imana wayibanje imbere? Yishyure amashuri. Ha, mbese Imana iha umugabo, Imana wayibanje imbere nangwa ni iya nyuma? Iyo uyibanza imbere, wakagombye gukiranuka, ukareka ibyaha, ukayoboza Imana imbere. Umuntu ufite Imana Amina. ntabwo asambana, ntabwo ajya mu bapfumu, ntabwo agambirira kwiyahura, ntabwo agirira mugenzi we ishari. Aha ni Imana yamurebye neza, ibona nta shari agira. Ibura mu mutima we nta rwango. Ariko Peni nawe yagiraga iki? Ishari. Ishyari. Fe ngo amen. Amen. Imaze kureba Penina, iravuga ngo: "Wowe nta mugisha uzabona." Hari abantu batazabona umugisha, hari n'abantu bazicara mu bintu bakumva ko bari mu mugisha nabo bafitemo. Hari nta mugisha urimo, bafite ishyari. Bari kwirwanirira, bari kwicira inzira. Kunda gusenga, utunge ijambo ryo gusenga. Amina. Fe ngo amen. Amen. Numara gusenga, wubaha Imana, Imana izagushakira inzira. Imana ifite igisubizo ku buzima bwawe. Wowe nkurikiye, Imana ifite igisubizo. Hano Imana yaramurebye, imwigisha ku bantu. Uzi ko Imana ikwigisha ku bantu? Cyane. Niyo izagukoresha ikwigisha ku bantu, ntabwo izakwigisha ku mabuye. Izakwigisha kuba mu bantu, kuba musengana, kuba mugendana. Nibona ufite imbaraga zo kwihangana, izakuzuza umwuka wera, izaguha kuyikorera no kuyivugira. Impamvu ubona abantu kenshi Imana isigaye bakatira ntibahe ku mwuka wera. Kwizera kwabo ni guke. Oh no, basigaye bagira amashari. Imana irazamura mugenzi wawe kuba atagomba gutera imbere. Imana yamuha akazi, ugatangira kumusengera ngo ugiye kumuhirika. Wowe urahirika umuntu urinde? Umuntu ahirika undi muntu koko? Niyo mpamvu ubona ubukene bwibasira mu bantu. Imana ishimwe cyane. Ngo ariko Hana asenga Imana, Imana iramubwira ngo: "Mwana wanjye, nzaguha Samweli, azaza ari umugisha." Ubika ijambo Imana yavuganye nawe mu mutima wawe, ubika ijambo Imana yavuganye nawe, izarishoboresha kwiyubahisha. Haleluya! Ukivuka Imana igufiteho umugambi. Ha ubuzima wicayemo, Imana igufiteho umugambi. Amina. Nubwo ubona nta nzira, Imana ifite inzira. Imana ishimwe cyane. Nubwo ubona nta mibereho, Imana ifite imibereho yawe. Imana ishimwe cyane. Imana imaze kubona Ana, noneho iramubwira ngo: "Mwana wanjye, genda amahoro, ibyo wayisabye ibyo wayisabye irabiguhaye." Amina. Aleluya. Amena. Ntabwo tugombera gutunga abantu benshi mu matelefoni. Umuntu umwe wamukuraho umugisha. Ntabwo tugombye kubana n'abantu benshi. Umuntu umwe yagusura iwawe ukamukuraho umugisha. Nakwibutse ko Ana amaze gutwita iyi nda yabyaye Samweli. Samweli yabaye umukozi w'Imana. Abana ba Penina nta mugisha babonye. Hari abantu batazabona umugisha, hari n'aba ariko umuntu wasenze sha, mvugiye akantu keza, ariko umuntu wasenze Uwasenze. muri aya masengesho turimo dusenga y'iminsi 2 twatangiye, vuga ngo amen. Amen. Haleluya! Turimo twinginga Imana, igiye gukora ikintu kidasanzwe. Sheta pifo, igiye gukora ikintu kidasanzwe. Wowe nkurikiye, wa musore we, wa mukobwa we, wa mugabo we, wowe uri kwa muganga, sheta pifo, ufite intambara mu kazi, tomene sika, Imana iramanutse. Amina. Oh haleluya! Igiye gutanga umugisha. Ngo yahise umuha umwana, imuhande imuha Samweli. Ngo akimara kumubyara yaravuze ngo: "Njyewe nzakorera Imana." Korera Imana. Umwana wanjye azakorera Imana. Imana nzamutura. Ubuzima bwanjye buzakorera Imana. Kubaha Imana urarama. Urarama. Kubaha Imana ugira amashimwe afatika. Kubaha Imana ubuzima bwe burahinduka. Ubu no mu burinzi bwawe. Kubw'amasengesho. Mana ishimwe. Samweli ngo aramanuka. Aramanuka. Noneho Imana imusukaho Umwuka Wera. Abantu bakeneye Umwuka Wera. Kawera. Abantu bakeneye Umwuka Wera. Iyo umuntu afite Umwuka Wera avuga neza. Iyo umuntu afite Umwuka Wera nta buriganya agira. Iyo umuntu afite Umwuka Wera ntabwo apirata abantu. Ariko muri iyi minsi abantu babuze umwuka. Umuntu ari kwizamura Imana itamuzamuye, umuntu ari kugamba, umuntu ari kubeshyera mugenzi we. Imana irasaba ko abantu batunga Umwuka Wera, bagasenga cyane. Akaba ari we ubayobora. Kunda gusenga, kunda gusenga, ibyawe Imana izabisobanura. Imana ishimwe cyane. Ngo arangije, uwo mwana avutse, ngo amuzana mu nzu y'Imana. Imana imwuzuza iki? Umwuka Wera. Atangira kubwiriza ubutumwa bwiza, atangira guhanura mu izina rya Yesu. Ndifuza yuko unkurikiye ukeneye gusenga, ukabana n'Imana yawe wenyine, nta bandi bantu bazaza mbere. Umugisha warawuvukanye, ukeneye kuwubera amaso. Akazi warakavukanye, ukeneye kukabera amaso. Utunze amasezerano menshi, wikigirira nabi. Imana iraje gutabara. Imana ishimwe cyane. Iraje irwana urugamba utashobora kurwana, uko yarwaniriye Ana yisenga. Bantu mukeneye amasengesho, abantu mukeneye amasengesho y'umwihariko yo gutindana n'Imana aho gutinda mu bantu. Kwiherana n'Imana. Before ndafashijwe heta bini manda ya bonne chance mana. Bantu bakeneye gutindana n'Imana, basenga Imana desomene sika. Iyo Hana ataza kwihererana n'Imana biba byaramucanze. Byaramucanze. Aba yaragiye mu bapfumu. Cyane. Aba yarataye umugabo we. Ariko yatindaga. Yagize Imana yo kwihangana, agira no gutsindana n'Imana, agira no kwizera, agira no gukiranuka. Ibyo bintu Imana ibireberamo umuntu wayo. Abantu bakeneye gusenga bafashe ingamba. Umuntu wese akeneye gusenga yafashe ingamba. Kuyoboza Imana inzira ni ukwitonda. Imana ibaha umugisha. Wowe nkurikiye, Imana iguha umugisha, Imana iguha imbaraga. Uko Samweli yabonye Imana na Hana akabona Imana, haleluya, urwo rugo rukagira umugisha. Ukeneye urugo rw'umugisha. Muhabwe umugisha w'Imana, amahoro y'Imana abane namwe. Abari mu Rwanda, bari hanze, ndabakunda, ndabubaha. Muzajye mukora comment na share, kandi mukande subscribe, muhereze n'abandi, bizamfasha cyane. Urakoze rero. Iki cyigisho ntukibike, ukigire icyawe. Mfasha kubwiriza mu izina rya Yesu. Amen, amen.